Role model. Role model. Role model. Role model. Yo, my people. Inshuti zose za Camera Show. Uyu munsi twaje mu kiganiro cyitwa Role Model. Role Model. Twese twakuze bavuga ngo role model, role model, role model. Role model uyu munsi ni iki? Twabatumiriye rero icyamamare. Icyamamare cyitwa G-Trax. Urebye kuri social media ziwe, urebye kuri internet wamusangaho. Yaje mu mabara y'umukara, amabara y'umukara, umutuku, bamwita Bamenya. Bamenya ni muntu ki mwa? Umushuti wanjye ni Oh. umu acteur muri sinema nyarwanda. Ah, Bamenya utamuzi ntabwo aba ari umunyarwanda. Ntabwo aba ari umunyarwanda, ntabwo aba mu kinyarwanda. Turakwakira rero G-Trax mu kiganiro cyacu Role Model. Murakoze. Mutubwire, role model mu by'ukuri ni muntu ki ku buzima bwawe? Ni iki muri wowe? Kuri wowe wumva role model ni muntu ki? Wabwira abagize amatwi Kamera Show ko ari muntu ki? Vuga ngo jyewe murakoze. Nk'uko watangiye ubivuga, njye banyita G-Trax. Njya ngeragezaho gatoya ku bijyanye na sinema. Hanyuma rero kuri njyewe role model ni umuntu. Mbere na mbere tubanza twumve yuko role model ari umuntu uko Ariko byagenda mbere yuko kose. ukomeza, abantu badukurikiye, uyu Bamenya mwese muramuzi. Bamenya series ntabwo yadutumye ngo tumwamamaze, ariko ntiwamuvugaho ntacyo bitwaye. Kuri wowe Bamenya ni iki? Ni role model, ni inshuti? Ni byombi. Ni byombi. Aha, ni byose. Reka mbibutse wowe rero utarakanda kuri subscribe, ubu ukore subscribe hasi aha ngaha gato, ukazogera kari aho hasi ugakandeho, hanyuma wibuke kugira ngo byose birusheho kugenda neza. Komeza. Ah, murakoze. Bamenya watangiye uvugaho, wakomeje kumuvugaho, ni umushuti wanjye, ni role model wanjye, ari nayo mpamvu n'ubundi ari we ngiye gusa nkuvugaho. Ubwo role model kuri wowe ni Bamenya? Bamenya ni role model wanjye. Ubwo kuri wowe ni umuntu umeze gute rero? So role model mbere na mbere ku bantu nabo wenda batazi ngo role model ni iki, mbere na mbere uko byagenda kose n'umuntu wese wakuze avuga ngo njyewe mufite role model, ngo role model mbere na mbere aba ari umuntu. Uko byagenda kose ugomba kumenya ko ari umuntu. Role model rero ni umuntu, hanyuma kuri njyewe akaba none ari wa muntu ufite ikintu mbona nyine ari cyiza njye ntagifite. Nyine afite ikintu ntafite. Afite ikintu yagezeho cyiza cyangwa afite atunze udafite? Apana ubutunzi mu buryo bwa tara. Afite ikintu muri we, afite nyine mu maraso harimo ibintu njyewe ntaragira gute, ntarageraho. Afite ibintu njye ntafite, afite tara akoresha, bigatuma mbona yuko iyo tara iyo ayibyaje umusaruro akayikoresha, mpita nifuza kugira ute, mpita nifuza nanjye kuzagenza nk'uko agira ute, agenza. Aha, tukiri aho, ubwo role model ni umuntu umutoranya, ni umuhitamo. Yes, ni ukuvuga ngo urugero nkoze akantu, base biriya bintu bamenya se? Bamenya ni Role model ni umuntu umuhitamo. Role model ni umuntu umuhitamo cyane. Ni umuntu umuhitamo, akoze ibintu, urugero Yakwemeje. Aratinze anyhow. Ni mu ndirimbo se, ni umuhanzi, ni umukinnyi wa filime. Umukinnyi w'umupira w'amaguru. Hari umuntu Ayobora neza. Hari umuntu Kugira umuyobozi uri role model ni danger. Hari umuntu uvuga ngo njyewe ngo nzaba ngo nka Messi. Ngo kuba ngo nzaba Messi no kuba ngo nzaba nka Messi ni ibintu bitandukanye. Kuba Messi byo ntibyabaho. Ko ni Messi nyine ni umwe. Ah, ariko kuba nkawe byabaho. Ubwo si ukwigana ubundi. Nyine ni ukwigana nyine ibintu role model yakoze ibintu biragukonvenka, urabikunda, nawe ushaka gukora nkawe. Niyo ari ubwa bwinshi afite, nawe ugatangira kubwigana. Niba ugukonvenka. Kigaruke kuri Bamenya rero. Bamenya ubwo bwe bwabukomeza uruvuga niki? Ndakuvuga ubwo bwa cyangwa se ibyo yakoze. Ubu bamenya bwe. Ni Bamenya bwe. Azangisha noneho. Uyu mujene se? Umujene ni ku Ese ni mutima cyane. Umujene? Nawe mu bantu muri kino gisata batangiye kuva mu bajene. Ah, kari umujenera. Aya Bamenya ni Nawe umujene. bafite ngo 20 n'ingahe, ngo aracyari 20 na. Bamenya se? Wenda niba ariko abivuga ndindo, ntabwo namuvuguruza. Ntabwo wemerewe kumuvuga ugeze mama we. Yes, so njye natangiye kumureba kera. Ubundi ni filime njye narebye ni filime iyo ari yo yose ubu wazana itari iya role model wanjye, n'ubundi mba mbona nta kintu kiri kuvamo. Wijugunya aha ariko mwitange ngo Gusa hariya ni hehe? Njye nyijugunya ibishanga. Dropping out. Nuvuga ngo njyewe nabaho filime narebye kuva kera. Ariko n'abantu bo filime zaramye nta muntu utazizi. Aho se ninde uzizira? Mbwira umuntu wakubwira ngo okay, batubwire muri comment. Ahita aba uwa mbere tudarasoza ikiganiro. Umuntu waba uzi filime Bamenya yarebye, yakinye bwa mbere. Izindi. Zindi zitari iyi ngiyi tureba kuri. Atari Bamenya series. Atari Bamenya series. Izindi filime yaba yarakinye, umuntu yava ntawe. Ngaho tubwire iyagukomeza cyane kuri we. Ah, tubakopereze. Ibyo byose bazajya kubitubwira ariko ikiganiro cyarasohotse. N'ubundi kuva kera umuco wo gukopera wahozeho, natwe ababakopeza ntabwo twagiye, reka mbivuge. Emera bakopeze ni hahandi. Bamenya uko gatoya hari agace yigeze gukina muri Nkuba, aba afite amashusho kuri memory card ya bosi we witwaga Nkuba yarishe umuntu. Filime ya Nkuba kera kera cyane. Kera. N'abantu zamani. Noneho bosi we kwanza aba afite na gahunda yo kujya hehe? Kujya hanze, kurira indege agiye kugenda, ariko bikamusaba kubanza akagira ute? Akaba afite umwana. Niba cyabanza agatega inda akazayisiga. Oya, bakanagenda bose. Ah, okay. Ni icyo kintu rero, icyo kintu nicyo cyari gutuma nabwo atagenda, ariko rero hakazana kiriya cya karundura cy'uko hari amakuru atari meza yari kumushyikiriza, amaboko ataraya, akisanga mu maboko ataraya. Akabona ko amaboko ataraya ko ibintu byose bigahita birangira. Amaboko y'igihugu. Ya, ari amaboko ntabwo aba ari aya. Amaboko ni meza nyamara. Ariko nibyo. Amaboko atanga umudendezo, agatanga nk'aya maboko bagezemo, ariko nawe ngo aba yakoze sinzongera. Iyo wageze muri ariya maboko, iyo utabyemeye bikaza kuguhama nyuma, ugashaka kubyemera nyuma, noneho ntabwo ukiri mu maboko atari ayawe, ahubwo uba ugiye Amaboko y'ubutabera. Ubu hoye uba ugiye mu maboko atari ayawe cyane, burundu, kuko ubutabera buba burimo murakorera mw'ayo maboko. Abantu badashaka mu maboko atari ayabo bakwiye kwirinda gukora ibyaha bikorwa ku mbuga nkoranyambaga. Uyu munsi rwose umukuru wa RIB ahora atubwira ngo nyamuneka niba ufashe amaboko, niba utinya amaboko atari ayawe, uririnde. Ngarutseho gatoya, nayo ngiye ku ruhande nyine ndi kuvuga icyo kintu kindi, kugira ngo ahantu h'ayo mashusho humvikane neza. Bamenya yari afite ayo mashusho ya bosi wiwe yagize ute? Yakereye umuntu. Noneho hariho yuko uri kumva Bamenya azi neza yuko ayo mashusho yayashyize hanze, byaba ibindi bindi yanabikiriramo. Hanyuma umubosi yamukubaraho, aramwihiringa, aramwihiringa, ndaza kumucakira mu cyaro, amugwa gitumo, ahita amutunga imbunda, atizana hano. Nyereza. Ati shyira hano. Uriya mutipe nawe yakinaga Bamwita Daniel Gaga, amazina ye nyakuri. Icyo gihe n'ubundi niwe wari Nkuba. Ababizi barabizi, ariko si ikibazo, nta wundi muntu ubizi. Yaba yese ko Ntabwo zizi. Wowe nta muntu waba uyizi w'icyo gihe. Ariko icyo navuga, oya, ntavuga ko ari njye ushaje njyenyine se kandi. Nawe mu bantu imyaka bagenda nuko bamenya ubwo yakinaga yitwa hajya muri filime yabaga yakina yitwa Bamenya rero uko yitwaga icyo gihe rero nabyo nanjye rero ngomba gusubirayo nkareba se ndayikura he. Ariko kubera ko hariyo yakinnye yitwa Rwaje Kare, ariyo nakunze kujya ndeba cyane Igihe cyane. Bamurasa nyine, ushebuja yagiye kumuhiga, ndabyibuka ko Iyo ni Nkuba. Noneho ariyo akajya amutirisha, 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 ati: "Zana hano." Uyu Daniel Gaga, uyu bazina Bari wisa Ngenzi, ariko nanone ngo bamufata nk'umubisha wa danger. Ngo yego. Muri iyi filime nyarwanda rwose bamuzi nk'umubisha wa nyawe, ngo Ewa. ngo yajya agera n'ahantu bagahunga. Bagatibika, bakarya Ati umuntu umutibiko. Afite imitima y'abantu. Muntabare, muntabare Ngenzi, kandi nta kibazo cye. Ni umwana mwiza. Pe, ati: "Zana, urayizana cyangwa uyizana?" Ati: "Ngiyi." Aba agiye kuyimuha, barayimize, aba aramwambaye, imbunda yatakara. Muri make bo mu special command ntabwo arakiri igweje. Aba aratibitse, hey, of course. Ntabwo arakiri igweje zo mu command. Aba aratibitse. Ari naho yahise arasa mushiki wa Bamenya. Oh, byarangiye mushiki wabiguyemo. Uvuga ngo yarashe bari bari kumwe, abamubonye bariruka, arasa mushiki we, bituma Bamenya agaruka, aramureba nyine, bamaze kumurasa aramureba arimo ararira, nabwo aramubwira ati: "Nawe rero ndahita nkukubita ikintu uhita ukomeza nawe mukurikire, mwese mwimanukire." Ati: "Zana hano." Ati: "Ngiyi." Nibwo yahise ayimira. Ako ko kabaye mbere, ako kuyimira kaje nyuma. Abantu barebye iyo filime muri comment section batubwire, imitima hejuru kuri Bamenya rwose ni umuntu w'umugabo. Nakubwiye, barava he? N'abahari. Barava he? Ariko nanone nuko ndimo ndabikemanga buri mwanya, cyangwa se bose. Ushobora kuba ari njye se, navuga ko ari njye nshaka ndeke gusaza njyenyine. Umuntu ndabizi murahari, mwarebye iyo filime, nkuba mwarayirebye, urakuze bikomeza kwigira umwana. Ubu ngubu wasanga bafite abana bakuru bagiye kuvuza filime ntabwo bazumva. Umukobwa wayirebye igihe wasanga afite nk'umwana wenda w'imyaka nk'8. Umuntu wavutse, aba bavutse ngo za 9 ngo 3, iyo yamenya iyo filime agomba kuba yaravutse mbere yaho, kugira ngo nyine abe yararebye, abe ari mukuru mu gihe ari kureba iyo filime, kugira ngo abashe kumenya ibyo ibyo ari byari byo. Byo. Ubwo bivuze ngo njye ko ndakuze. Role model rero wawe, role model wawe birumvikana yuko imbuto agumya biba zirafasha. Nyine njye nkurikije, njye mfite role model wanjye, nta bintu biba ajya akora, nta bintu bibi, ndamukunda. Akora ibintu byiza, agaburira abantu, ibyo byose imbuto zirafata. Ni ikihe kintu yakwigishije muri make tunasoza ikiganiro? Ni ikihe kintu by'ukuri role model akwiye kumara? Ni ikihe kintu afasha mu buzima busanzwe bwa buri munsi? Ubundi role model, ubundi numvaga nzabivuga mu kiganiro cy'ubutaha, aba audience nibemera ko Tuzagaruka kuri filime Bamenye yagiye akora zitandukanye, umugabo azi n'ukuntu azizi, n'icyo zamuhinduye, n'icyo zamumariye, n'icyo zamufasha kugeza uyu munsi. Ariko reka tuve muri make, ubundi role model muri make tubonye ukuntu ubundi role model ubundi, eh? Mbivuge none hasi cyangwa Oya, ariko ndindira. Role model, ikintu ubundi umuntu yamukuraho noneho, ariko dutahana basi. Dore role model ikintu bamukuraho, kuko byaba bibabaje, bitewe n'Imana agahinda N'Imana ibije. kubona ugira role model bikarinda birangira nta kintu mwigiyeho. Yaba yarahombye role model wawe. Kuko abaye atari we waguhombeye, ni wowe waba waragize ute? Warahombye. Ni wowe waba warayihombeje. Kuko hari n'igihe role model wawe aba atakuzi, nkuko twese tubizi, hari igihe aba atakuzi, ariko wowe uramufana, ni role model wawe. Niyo yaba atakuzi, ariko uba ufite kugira icyo umwigiraho. Niba utakimwigiyeho, Muri make ni wowe babita mu Cyongereza ngo ni loser. If you know, you know. Rero mwakoze cyane abadukurikiye, ni ikiganiro role model. Role model ni ikiganiro muzamukurikira kugira ngo mumenye mu by'ukuri ninde muntu nkunda, ni iki yamaze, ni iki byamarira ibyo yakoze, ariko atari ba bandi bajya mu barara, bagenda bakajya mu maboko atari ayabo, basize ko. Abandi bavuze amagambo mabi, babandi basinze. Niba waragize role model ko ari moko ataraye, hari ahantu ugomba kugarukira. Aho utahana ariko ni kabi. Naho utaha. Urakoze cyane, wakoze cyane, Gitrex, kandi Mwakoze cyane namwe. turi kumwe muri naho utaha. Mwakoze, ubwo tuzagaruka ubutaha nanavuga uko role model wanjye. Bagumya kuri iki kiganiro uko bisohoka kuri Camera Show. Ikiganiro cyitwa Role Model, ngo role Role model. Yes.